uko bwije nuko bukeye niko gahunda ya Made in Rwanda irushaho gukura, ibikorerwa mu Rwanda bikiyongera, ari nako ibituruka hanze bigabanyuka. Iki inganda zikorera mu Rwanda zisabwa no gukora byinshi kandi byiza bifite ubuziranenge ku buryo bishobora guhangana ku isoko n'ibituruka hanze. Abanyarwanda nabo bagasabwa gukunda iby'iwabo no kubikoresha, bakaba batanze umusanzu wabo mu kubiteza imbere, kuko ari byo byitezweho kugabanya amadevize atangwa ari menshi mu gutumiza ibikenewe mu gihugu bikorerwa hanze, bigasimburwa n'ibikorerwa mu Rwanda. Nko mu bwubatsi hakenewe ibikoresho byinshi binyuranye ukurikije uko inyubako igenda izamuka. Mu bihe byashize wasangaga imirimo yo kubaka igenda buhoro kuko yashingiraga ku iboneka ry'ibikoresho hafi ya byose byatumizwaga hanze. Ubu ushobora gutangira kubaka inzu ikarinda irangira ikoreshejwe ibikoresho biturutse mu bihugu byo hanze bike cyane kuko ibyinshi ubu bikorerwa mu Rwanda. Reka tuvuge nko kuri sima ikorerwa mu Rwanda. Abubatsi yaborohereje akazi kuko bayibona hafi itabahenze yujuje ubuziranenge, naho abacuruzi nabo yabazamuriye business kurushaho kuko bashobora gucuruza byinshi mu gihe gito. Isanga curuza isima z'inyarwanda zindi zasimerwa n'izindi z'Tanzania, hanyuma aho iziye kuko nayo bahise bayikunda ituma product yajyaga ibura ugasanga ni nkeya, izo ngizo ari nke ko muko mubizi wenda ibyo sinabijyamo cyane. Hari igisima zaga zibura aho iziye, isanga hari icyuho kinini, abacuruzi rwose tutazibona, duhora tushaka isima zo gucuruza tukazibura. Zazaga hari zituruka hanze zabaga ari nkeya nazo, bagumyenda abacuruzi bongeramo, ariko cement ya prime cement yaje rwose zibicyuho. Gira abakiriya banini, twagira abakiriya batoya, ariko mu by'ukuri bavuga ko ari nziza, aho yakoze hose abayikoresheje bose usanga bakora sima nziza. Inganda zikora sima zifashishije ibikomoka mu Rwanda zifite icyerekezo gihamye mu guhaza isoko kandi bakorohereza abakiriya kubona sima bakeneye mu mpande zose z'igihugu. Uruganda rero rufite ubushobozi bwo gushyira ku isoko sima ingana na toni 600 ku mwaka, ni ukuvuga toni 1800 ku munsi. Uruganda rwuzuye rutwaye amadolari agera kuri miliyoni 40. Tukaba dufite na gahunda yuko tuzakomeza kwagura bijyanye n'iby'isoko ridusaba. Ibijyanye n'ibikoresho, icyambere ari nacyo kibanze cyane ni icyitwa clinker. Pozolana ikomoka kuri ari amabuye y'amakoro. Dufite ibirombe byinshi muri Rubavu, niho tuyikura, kandi intego nuko twakomeza kongera ubwinshi bwayo muri sima dukora kugira ngo tugabanye ibyo dutumiza mu mahanga. Ni sima mu by'ukuri isubiza bimwe mu bibazo twari dusanzwe dufite bijyanye n'imihindagurikire y'ibiciro. Icyo nababwira ubu, ubwoko bubiri bwo dukora ari ubwa 32.5 bubiri ku giciro cyo hasi cyane ugereranyije na sima zindi ziva hirya no hino. Umufuka tuwugeza ku isoko ku baduhagarariye, ikiguzi cya transport turacyishyura kugira ngo niba utuye Kirehe, niba utuye Bugarama, niba utuye Gisagara, niba utuye Burera, sima ishobore kugeraho igiciro kitahindutse. Mu bwubatsi kandi hakenewe za ferabeton kugira ngo ziboneke, rero nazo zagombaga gutumizwa mu mahanga. Nta gihe kinini gishize zitangiye gukorerwa mu Rwanda, ariko ubu inganda zizikora zihariye isoko ku kigero cyo hejuru. Dukora produit imwe gusa ifite amoko menshi. Dufite steel base, bazita steel base, nubwo twakamenyerewe bimenye kwitwa ferabeton. Ferabeton guhera ku 8 kugera kuri 25. 8, 12, 10, 14, 20, 25. Izo zose tuzikora mu buryo buturutse kuri bukamande yatanzwe n'umuguzi. Umuguzi abashaka mezire runaka cyangwa igipimo runaka nicyo tumukorera. Tukaba tuzikora, hari izo twohereza hanze, hari n'izo dukora zikorerwa inahangaha. Zimwe zitwa branding, ziriho izina ry'Imana steel, izindi zikaba export tukazohereza hanze bazigura. Ibikoresho by'ibanze ni imodoka zashaje, ibintu byashaje,
ubucupa bwagiye bugira buvamo buriya bintu bakoresha tomato sauce kanseri tomate, ibintu byose bigenda bisaza, amafirigo yashaje, amakatapira yashaje, amamashini yashaje, byose turabizana bikabyitwa scrap. Iyo scrap niyo tuza tugashongesha, ibyinshi 40% bituruka mu Rwanda. Umuntu wese utuye nka Kigali, guhera kugeza Kigali, iyo uguze ibintu tukugerezayo, ntabwo tugusaba igiciro cyabyo, twe dukora transport tukugereza Kigali, nyuma ya Kigali wishakira uko bigenda. Gahunda ya leta ni ukugeza amashanyarazi kuri bose mu mwaka w'ibihumbi 2024. Bityo rero amazu yubakwa n'ibindi bikorwa remezo hirya no hino mu gihugu bikenera amashanyarazi. Imihanda nayo ntitwakibagirwa kicanirwa. Ibyo byose rero bikaba bikenera insinga zo gutwara ayo mashanyarazi. Ubu nazo ziri gukorerwa mu Rwanda. Ahantu twahereye ni ku nsinga ntoya iz'abantu kenshi bakenera bakoresha mu kwensitara mu nzu ndetse no kurahura umuriro. N'amoko atandukanye kandi n'ibigero bitandukanye. Ni uguhera 1 n'igice, 2 n'igice, 4, 6, 10, 16, 25. Noneho muri izo ngizo zikagenda zikuba, zikagera kuri 2, zikagera kuri 3, zikagera kuri 4. Izo zose 1 n'igice ushobora kuyikoresha ku matara, 2 n'igice ushobora kuyikoresha kuri purize aho ucomeka ibintu wakenera gucomeka, yaba ari ipasi yaba ari iki, aho ngaho niho ikora. Izi ngizi za 24 kuri 25 ni insinga nini ushobora kurahuza ku muriro ushaka kuzana umuriro, haba mu ruganda haba ahantu hose aho waba ukora. Ubu ngubu tumaze no gukora izo bita amadikebo cyangwa arume, nazo zikenerwa cyane cyane iyo abantu bazikoresha, ni insinga bakoresha mu butaka izo bataba. Ni ukuvuga ngo nazo turazifite, ziri ku isoko, ababa bazikenera bose batugana, zirahari kandi ni karibu. Kugira ngo ubundi dukore insinga, mu by'ukuri raw materials zazo si nyinshi. Ubundi dukenera copper, iyindi igize kugira ngo dukore insinga ni PVC. Nizi master batch nazo urabona ko ari amakureri tugenda dushyiramo, urabona ko twandikaho izina ryacu n'ubwoko bw'urutsinga. Ibyo byose ni ibintu bikorerwa ahangaha. Rero urebye production process yacu na cost n'ibiki byose bijyaho, 70% iragaragara kandi iraqualifyinga kuba made in Rwanda mu by'ukuri ukurikije na rules of origin yacu. Ubundi tugitangira mu by'ukuri abacuruzi bose bazaga ku ruganda, si ukuza ku ruganda, ni ukuvuga ngo twari dufite serivisi yo kuvuga ngo buri muntu utanze ushaka insinga turazimushyira, kuko dukora transport tugakorera delivery. Ariko kugeza ubu ngubu twashyizeho abaduhagarariye ahantu hariho hose aho waba uri, si n'aha ngaha mu mujyi wa Kigali gusa, n'Iburasirazuba, Rusizi dufite depo, Gisenyi dufite depo, ahantu hose aho wazikenera Alpha Cable wazibona, kuko dufite abaduhagarariye. Nibwo buryo twakoresheje kugira ngo abanyarwanda babibone hafi kandi biboroheye. Ntitwabura kandi kuvuga amakaro meza akomeye afite inkomoko ku mabuye yo mu Rwanda atunganywa akavamo ayo makaro. Hari rero n'abakora isakaro, byaba amabati, amategura, aho umukiriya yihitiramo ikimunyuze agasakara inzu ye ko abishaka. Icyo dukora ni amabati, tukaba tuzwi cyane ku mabati ya stone coated, hariya mubona hariya. Ni amabati dufata icyuma cya aluminium na zinc tukongeraho urusakabuye. Ibyo ngibyo bituma bigira, sinzi uko mbivuga mu Kinyarwanda ariko ni soundproof, bituma urusaku rutumvikana iyo imvura iguye ntubyumvamo imbere, kandi ikindi bituma ubushyuhe butinjira mu nzu ngo bwangize iby'imbere. Ayo niyo tuzwiho cyane, ariko n'andi yose asanzwe turayakora, uhereye ku mabati matoya aciriritse kugeza ku yandi musanzwe mubona
hano mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu Rwanda. Dufite karite turayubahiriza, dukorana cyane na RSB, ubuziranenge tubwitaho cyane. Icya mbere cy'ibanze iyo umuntu muhaye igikoresho kizima kiramba akubaka inzu ye akabona nta kibazo igize, icyo ni icya mbere gituma tuguma ku isoko tukarusha n'abazi. Ikindi dufite ibiciro byiza, dukorana n'amakenkayeri hafi ya yose mu Rwanda. Uhagiye ubona ibikoresho byacu, waba ubishoboye ukaza hariya mu nganda i Masoro urahadusanga tukaguha ibyo ukeneye. Ariko nanone dufasha abakiriya mu matransport, uraza tukavugana tukareba ibyo ukeneye n'aho bijyanye, hanyuma tukagufasha ukabona ibintu byawe ku gihe. Inzu irubakwa ikuzura ariko igakenera n'amarangi, yaba ayo ku nkuta, ayo ku gisenge cyangwa se ayo hasi. Amarangi menshi akorerwa mu Rwanda, nta rwitwazo rwo kujya kuyagura imahanga. Produit turazifite kandi nyinshi nziza, ni ukuvuga ngo akenshi twibanda ku gice cy'amarangi bita icyo gutaka, ni ukuvuga ngo guhera hasi mu nzu kugeza ku irange risize ku mabati akoze inyubako. Ngira ngo mbishyize mu magambo make, dukora amarangi agenewe gusigwa hasi, tugakora amarangi agenewe gusiga ku nkuta iz'imbere cyangwa se inyuma, tugakora amarangi ashobora gutanga ubwiza wenda mu mahoteli cyangwa mu maresitora, tugakora n'amarangi basiga ku bisenge kugira ngo babashe kurinda izo nyubako zimaze igihe zisakaye, ni ukuvuga ibisenge bya kera, ndetse tugakora n'amarangi basiga ku maparafo mu nzu imbere kugira ngo ubwiza burusheho. Ni ukuvuga ngo uvuze irangi ryose wakenera hano mu gihugu turari gukorera. Gerageza no gutunganya ibikoresho bimwe na bimwe tubona hano ku buryo tubinyuza mu mashini, nabyo bikaba byaduha ibindi bikoresho dukoresha twifashisha amarangi. Ngira ngo ni mu buryo buri tekinike, ariko icyo nakubwira cyo amarangi menshi dukora ushobora gusanga 60-70% rimwe na rimwe ibikoresho biba byavuye aha ngaha. Turimo tugeza no kubikora ku buryo tuzageza bibaye ngombwa 99 cyangwa hafi aho ngaho, ariko tukaba twavuga tuti iri rangi rikozwe n'ibikoresho bivuye mu Rwanda 100%, kuko birashoboka. Uko uruganda rugenda rutera imbere ni nako tugenda natwe tubasha kugerageza kuba twakibonera ibikoresho cyangwa gutunganyiriza ibikoresho byacu bivuye aha ngaha. Niyo mpamvu wenda uzasanga hari nk'ahantu mu gihe gito ushobora kuzasanga ari ameki yindi wenda itarimo gukora irangi, ariko gukora ibikoresho byifashishwa mu gukora irangi. Kuba amarangi akorerwa mu Rwanda byabereye abacuruzi basanzwe bacuruza ibikoresho by'ubwubatsi imbarutso yo kwagura business. Ni business ko nta rindi rangi ducuruza, nta n'ibindi ducuruza hano, nta nubwo duhagarariye igice kimwe cyane mu mujyi wa Kigali ducuruza amarangi gusa na produit zikorerwa mu Rwanda zijyanye n'amarangi y'ubwubatsi. Bivuze yuko ni business irimo abantu benshi b'Abanyarwanda, yahaye benshi akazi, natwe tuboneraho kubona icyo dukora. Indi mpamvu yatumye duhitamo gucuruza amarangi cyangwa se guhagararira aya marangi yo mu Rwanda nuko ni amarangi aboneka ku buryo bworoshye, arakunzwe, ashira vuba. Uko dukeneye kurangura cyangwa se kubona produit no kuzigeza ku Banyarwanda, natwe bitworohera kuzibona kuko tuba tuzisanga hano mu Rwanda kandi zikorerwa mu Rwanda, ku buryo kugeza uyu munsi ku isoko nta kibazo ushobora kugira cyo kubona irangi kuko rikorerwa mu Rwanda. Abo banyenganda bakora ibikoresho by'ubwubatsi bitandukanye ndetse n'ababicuruza mu bakiriya barumva neza politike ya Made in Rwanda ndetse n'akamaro kayo. Umukuru w'igihugu ahora dukangurira yuko Abanyarwanda bazazamurwa n'amaboko y'abana barwo, ko tugomba kudategereza ko abaturage b'ibindi bihugu aribo batubeshaho. Ni nako no muri Made in Rwanda natwe tugomba kumenya yuko tugomba kwihaza. Niba ukora amarangi ugakora menshi, ugakora meza, kugira ngo n'Abanyarwanda uyaha batagira ikibazo cy'uko ibyo ubaha bidatunganye, kuko Abanyarwanda bakunda kuvuga yuko ibikorerwa mu Rwanda biba bitujuje ubuziranenge. Twebwe rero icyo duharanira ni ukugira ibintu bikorerwa mu Rwanda kandi byujuje ubuziranenge. Iyo tugabanyije amadovize yo twohereza mu mahanga dukurayo ibikoresho twakabaye dukorera mu gihugu, birushaho
kubungabunga ubukungu bw'igihugu tukarushaho gutera imbere. Nta mpamvu mu by'ukuri twakabaye dukura sima hanze y'igihugu, nta mpamvu twakabaye dukura amakaro hanze y'igihugu, nta mpamvu twakabaye dukura amabati, ibyuma hanze y'igihugu. Ibyo byose niturushaho kumva yuko byagombye gukorerwa mu gihugu, abashoramari bagashora imari kugira ngo ibyo bikoresho bikenerwa n'abanyarwanda benshi birushaho kuboneka, ndizera yuko n'igihugu kizatera imbere vuba. Ubutumwa naho abanyarwanda ku bijyanye no gukoresha ibyo mu Rwanda ni ukubyizera no kubiha agaciro, kuko usanga nk'ibyo duhagarariye, irange duhagarariye rirakunzwe kandi ririyempoza mu nganda nyinshi ziza, ari izivuka ari izimaze igihe, usanga nta nenge. Abanyarwanda rero babyizera, ndetse n'ibindi byose bikorerwa mu Rwanda abantu bakumva ko ari iby'iwabo, birazamura abenegihugu ndetse n'ubukungu bw'igihugu, kandi nanone bikaba ari uguha agaciro iby'igihugu cyacu. Iyo tubona ibikorerwa iwacu tutabikura imahanga biratunezeza, kuko icya mbere ni uko ibyo abanyarwanda byose baba bakenera babibona hafi kandi mu buryo buboroheye. Si n'ibi kubera ko ibingibi iyo bikorerwa ahangaha bizana byinshi kandi bikora byinshi. Uru ruganda niba ruri aha rukora insinga z'umuriro, usibye kuba duha abanyarwanda insinga, n'abanyarwanda babona akazi. Si akazi gusa, n'imisoro iratangwa igafasha igihugu cyacu mu iterambere. Urumva rero mu by'ukuri nawe bitatera ishema uyu munsi kubona insinga zikorerwa mu Rwanda. Twajyaga tuzikura mu Bushinwa, tukazikura za Dubai, tukazikura he. Ubu intego yacu ni ugukora za zindi zose zikenerwa kugira ngo abantu bajye babibonera mu Rwanda bo kujya hanze. Numva igihe Made in Rwanda abantu twese twaba twamaze kuyumva neza, ni ikintu cyazana umusaruro ku gihugu cyacu, cyazanira ingaruka nziza abanyarwanda muri rusange, kuko niba ubasha gukoresha ibintu ubona hafi yawe bikorerwa iwanyu mu gihugu, ntabwo bizahwana nuko ibyo bintu urindira kubitegereza imahanga. Ikindi abakora ibikoresho by'ubwubatsi badaca iruhande ni ibipimo by'ubuziranenge. Tuzi twese ko ari byo rufunguzo rwo gucuruza byinshi henshi, kuko ubuziranenge bugena ukwizerwa kw'ibicuruzwa. Gahunda ya zamukana ubuziranenge ntabwo uzaguma ku biribwa n'ibinyobwa gusa, ahubwo noneho izibanda kuri biriya byibanzweho muri iyi politike yo guteza imbere iby'iwacu. Ikindi RSB ishyiramo imbaraga zifasha koko izo nganda kugeza ibintu ku isoko byujuje ubuziranenge. Iyo nyine bamaze kwigishwa, iyo tubonye bamaze gushyira mu bikorwa amabwiriza y'ubuziranenge, dutanga n'ibirango by'ubuziranenge. Ibyo birango rero bikaba navuga ndetse ko ari na pasiporo ituma bya bicuruzwa byacu kigera ku isoko, ukavuga uti cya gicuruzwa gifite ikirango cya RSB, biranyereka ko cyakurikiranwe, biranyereka ko icyo gicuruzwa cyapimwe, biranyereka ko cya gicuruzwa cyujuje ubuziranenge. Ubu rero mu birango dutanga tukaba twarahawe n'inshingano zo gutanga ikirango cy'ibikorerwa iwacu, ikirango cya Made in Rwanda, kikaba gifite n'akarusho, gifite akarusho kuko kirinzwe ku buryo bw'ikoranabuhanga, nta muntu wakigana. Dufite rero na za laboratoire zibasha gupima ibyo bicuruzwa byacu, ndetse n'ushatse wese araza tukaba twamupimira, tukamubwira tuti igicuruzwa cyawe cyujuje koko ubuziranenge. Izo laboratoire zikadufasha nyine mu gupima ubuziranenge. Ntabwo dupimira abantu gusa, ntabwo dushyiraho aya mabwiriza y'ubuziranenge gusa, nkuko nababwiye ntaguma mu kabati, ahubwo turayamamaza tukigisha. Dusanga rero abantu baza batugana basaba ari uguherekezwa muri ya gahunda ya zamukana ubuziranenge, ari kugira ngo bigishwe. Abaza babidusaba bagenda biyongera umunsi ku munsi. Gahunda ya Made in Rwanda kandi ituma haboneka akazi kuri benshi mu banyagihugu, bakiteza imbere ndetse n'imiryango yabo ikarushaho gutera imbere. Muri rusange dufite uruganda rufite abakozi bagera mu 130, ariko indi mirimo myinshi ikorwa ihereza imirimo akazi
abandi haba abakozi basanzwe cyangwa n'abandi bo nk'uko babivuze, abo bakomeye, abari hagati n'abaturage basanzwe. Tugiye nko mu by'imibare, dufite abakozi bagera nko muri 500 buri munsi b'imirimo isanzwe baturiye hano uruganda, b'abaturage bakora imibyizi, niko tubyita, bakora nka nyakabyizi mu gihe cya buri munsi. Uko uruganda rwagiye rukora bagiye baniyongera, mbere kera rugitangira bari mu nyubako bari benshi cyane, bageraho baragabanuka gatoya ko inyubako zari zirangiye, ariko ubu ngubu imirimo yatangiye yo gucuruza sima n'ibindi, abakozi babaye benshi bagera muri 500 baba bari mu ruganda buri munsi. Hariho abakata amapave, hariho abakora ibintu by'amajaride, amasuku mu kigo, hakaba harimo n'abandi bagiye bakora utundi turimo mu ruganda nk'uko mwagiye mubibona. Uzi kubona ukoresha abantu bareze 2,000 bose bagatunga imiryango yabo yindi extended African, icyo cyonyine gikwiye kuzana pride muri twe. Ikindi kuntu turimo gufasha community, ubushize twatanze miliyoni 6 zo guha abantu ba mituweli mu murenge wonyine wa Gashora. Ibyo ngibyo byose ubwo buzima bukinza biba bituma nkanjye nk'umunyarwanda noneho uretse n'uruganda biba very proud. Na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda iremeza koko ibikoresho by'ubwubatsi bikorerwa mu Rwanda byiyongereye. Mu bwubatsi cyane cyane sima niyo yari yavaga hanze cyane ari nyinshi, ariko ngira ngo ejo bundi mwabonye ko hari undi ruganda rwiyongeye ruje kunganira ruriya rwa Simerwa, ubwo ndi kuvuga uruganda rwa Prime Cement, kandi rwaje ruzanye ikoranabuhanga rishobora kuzatera rihaza isoko ry'u Rwanda mu gihe gito cyane. Icya kabiri hari icyo bita ferabeto cyangwa se twuma bakoresha bubaka amazu, natwo murabizi ko hari inganda muri za Bugesera zisigaye zidukora amabati, nayo dusigaye tuyakora. Buhoro buhoro turi kugenda duhaza isoko ryacu, ariko dufite n'intumbero yo kuzatangira kugemura ku masoko y'abaturanyi. U Rwanda nk'igihugu gikataje mu iterambere kigaragaramo imirimo myinshi y'ubwubatsi ituma igihugu kigaragara neza, ibikorwa remezo bikiyongera, abantu nabo bagatura heza. Ariko igishimishije kurushaho nuko byinshi mu bikoresho by'ubwubatsi byifashishwa bikorerwa mu nganda zo mu Rwanda nk'uko twabibonye. Izo nganda bikaziteza imbere ndetse n'abazikoramo bakiyongera, ariko cyane cyane u Rwanda ntirusohora amadevize rugura ibyo bikoresho mu mahanga. Ni mucyo rero tuyoboka ibikorerwa iwacu mu Rwanda, bityo twiyubakira u Rwanda rwacu.